Gabire Victoire nawe utabariza abantu asaba ukuri, nagira ngo nawe muzane muri iki kiganiro, hanyuma nawe muse n'abamena ho abiri mbere yuko twongera gusubira kubanywanya ibijwi rya Amerika. Ingabire, muraho, murakomeye? Ndabashimiye ko mwanyuma muri iki kiganiro, tuhuje na Delphine, mushimira n'akazi keza bakora. Uri Kigali, hanyuma rero uri umuyobozi w'ishyaka Dalpha, umurinzi ritaremerwa mu mategeko mu Rwanda, ukaba rero utabariza abantu bazimira, abantu mbese bayoberwa amarengero yabo, ni mu mwandiko muremure wanyujije muri Al Jazeera. Hanyuma uvugamo, nimba narebye neza, uvugamo amazina y'abantu batandatu, ariko uvuga uti, nubwo ayo mazina yuyashyiramo, uti urutonde rw'abantu mu gihugu cy'u Rwanda bazimira gutyo ni benshi, babarabo mu mashyaka atavuga rumwe na leta, opposition groups, abantu b'impirimbanyi bigenga, abanyamakuru, mbese mu magambo makeya byifashe bite wowe uri naho ngaho mu gihugu? Murakoze cyane kuntumira muri iki kiganiro, cyane kuri uyu munsi umuryango w'abibumbye washyiriyeho kugira ngo ukuri kw'abantu bazimiye cyangwa bishwe kubera guhirimbanira ko uburenganzira bw'umuntu bwubahirizwa bajya bibuka banazirikana kandi basaba ko n'uko kuri kugaragara. Niyo mpamvu uko maze kubivuga, uyu munsi nasabye ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu, hari abantu benshi bitse n'ingendo, nibyo navuze abantu twakoranaga mu mutwe wo muri politiki, ariko tuvuge ntabwo nashyizemo nk'umusizi bahati. Umusizi bahati ndibuka umuntu bakoranaga uriya rumaga aravuga ati, ni gute umusore muremure wa metero imwe na 180 w'ibiro birenze ijana muri uru Rwanda ashobora kuzimira? Kuko icyo washakaga kuvuga ni ukureba niba ukuntu umuntu angana, hanyuma abantu bakavuga ngo umuntu yazimiye ntashobora kuboneka nk'aho ari urushinge rwatakaye mu byatsi. Ntabwo ari ibintu bishoboka. Nibyo, na hari abandi bantu twatakaje uje imbere y'Imana mu kanya numvaga Delphine avuga uburyo abo bantu bagira agahinda gakabije. Abo bantu batakaye bafite abana, reka mvuge ku bana babiri, abana umwana w'imfura wa Boniface n'umwana w'imfura wa Eugene imbere y'Imana. Boniface kwagira Imana yari visiperezida akarya Kigali Beijing na Jose Mosera yavuze irengero ari muri gereza. Ntabwo ushobora kumva umuntu uri mu maboko ya leta ukuntu leta ishobora kukubwira ngo umuntu yabuze, ariko ingaruka bigira umwana we uyu munsi usanga arira avuga ati, doko akora mama warambwiye ati umwana ndamubona ko afite agahinda twajya gusenga umwana akarira, ntashobora kumbwira ikimuriza, ariko mbona ko arinda ko kubura ati kuko bicara bakambwira ngo se papa ari hehe, ati ku munsi wa sevaranda ngo se mama wowe wawe ari hehe. Ibyo byose ni indirimbo abana bafite ku mutima, kandi bikagoye kuvuga ati kugira ngo mbone igisobanuro mpa uwo mwana impamvu tutajya gusura se, kuko bari bazi ko se afunze yabaga abajyanaga bakamusura. Ubu nta gisobanuro afite cyo kubaha, kuko kubabwira ngo se yarabuze ntabwo abana babyumva. Abana b'imyaka icumi, abana b'imyaka itandatu ntabwo babyumva. Umwana wa Ndereyimana Eugene yari uduhagariye mu Burasirazuba, kugeza uyu munsi afite ikibazo cya trauma, agomba abaganga bagomba gukurikiranira bugufi, kuko umwana ahora arira yicaye ku muhanda akavuga ati ngiye kureba papa, wenda papa bagiye kuza. Kuko ni ikibazo gikomeye, niyo mpamvu uyu munsi ushima umuryango w'abibumbye wawushyizeho, kuko abantu bakeneye kumenya abantu bacu babuze bari hehe, ese baracyariho, ese baratabarutse. Nanjye ubwanjye ngira ikibazo, kuko nkaze nabayisenga nawe navuyemo, ni umwana w'umusore muto w'imyaka 30, ni umwana w'impfubyi, yari afite abandi bavandimwe be batatu, hari umuvandimwe bakurikirana gukunda kumuhamagara kenshi akambwira ngo ntagakuruke ntacyo uramenya. Niyo mpamvu koko uburyo tuba dusaba ngo kumenyekane, kugira ngo ba nyiri umuryango natwe inshuti zabanaga n'abo bantu tumenye, ese abo bantu baracyariho, ese abo bantu barapfuye, ese byagenze bite, ninde wabajyanye, yabajyanye se byagenze bite? Niko se Ingabire, ko ikibazo ni iki ngiki? Abo bantu barazimira, hanyuma na Delphine yabivuze ati wabaza mu nzego z'ubutegetsi, kandi inzego z'ubutegetsi ahangaho umuryango w'abibumbye ibyo uvuga ntabwo ari abantu bazira ububandi, ni abantu bazira inzego za leta, bakakorerwa iyicarubozo bakazimira biturutse ku nzego za leta, naho ngaho ikibazo kiri. Ariko noneho mukavuga muti inzego za leta turazibaza ntizidusubize, none se uku kuri kuzagaragara gute? Reka nguhe urugero. Urabona Boniface yavuze mu kwa cumi 2018 mbere y'Imana, buramu kwa karindwi 2019
noneho ngiye muri ribu barambira bati ubutaha rwose ntihagire umuntu ujyuhura ujye uhita utubwira zena bayisenga yavuze mu kwa gatandatu kwa 2020 umwana twe twicaranye hano mu rugo kuri iyi saha rwose ya saa kumi arahaguruka arambwira ati reka njye kugura amayinite yo gushyiramo telefone yanjye ntambaye nta kibazo aragenda yicara umwana twari kumwe tugakomeza tubaganira saa kumi n'imwe noneho mbona ntaraza turamuhamagara kuri telefone ye ntiyitaba twadutegereje iminota 30 saa kumi n'ebyiri nari mbwiye wa muntu wo mu rwego rwa ribu wambwiye ati nihagire umuntu wongera kubura ibihita utumenyesha ajya dushobora guhita dukurikirana bugufi njye nahise mbabwira nti mbuze umuntu twari kumwe agiye saa kumi agiye hano none telefone ntiyiriho imukurikirane mu turebere kugeza uyu munsi ntacyo baradusubiza noneho reka mvuge ku bantu barimo ndetse Anselme Mutuyimana yafashwe ku itariki ya 7 z'ukwa gatatu afatwa ku manywa y'ihangu saa 9 zo ku manywa y'ihangu muri gare ya Mahoko n'abantu bambaye imyenda ya leta uwo mwana yavuye hano twari turi kumwe aragenda ageze muri gare akiva muri gare ajya gufata moto abantu bari mu modoka ngo imodoka iraza ibitambika imbere idafite plaque abonye abantu bavuyemo bambaye sivire umwana ariko nka ashaka gusimbuka igipangu donc urukuta rwa gare noneho ashaka gusimbuka n'abaturage baravuga bati ariko uyu mwana muramushakaho iki noneho ya modoka ivamo umuntu wambaye imyenda ya gipolisi aragenda uwo mwana abonye umuntu wa gipolisi avuga ati mbo ubwo hari umupolisi ushaka nta kibazo reka ngiye imirimo nicyo bambaze ndabasubiza kabwira niba abantu bakoze ku mukuru mwamushatse kuntabara atari kubwo ari polisi ijyanye reka ngigende tujye kuvugana umwana yaragiye bwarakeye umurambo we wabonetse hafi y'iwabo icyo kintu nakidisitse n'abantu bo muri ribo barambwira bati wenda abo bantu ni abantu bari bambaye imyenda ya polisi bari bayibye nibyo bisubizo bampaye ariko kugeza n'uyu munsi nta kindi gisubizo bari bashobora kumva bambwiye bityo gusa ngo wenda bamutwaye n'abari bibye imyenda yari ya gipolisi barayiyambika hanyuma baramutwara ariko uyu munsi ntibarashobora kumbwira bati se ntabwo muri bashobora kumenya abantu babibye imyenda bakajya kwiba umuntu muri gare ya Mahoko bakamwica nta bisubizo barampaye uyu munsi ibyo ari byose nubwo haba hari abantu bibye imyenda ya leta nabyo igomba kubikurikirana nibyo ndabona ibyo nanjye mbaza ndavuga nti niba ari abantu babibye imyenda ese umuntu wibye imyenda ya polisi kuko ntabwo abazwi muri kariya gace simbigisha kuko mukora inkete ariko niba bavuga bati umuntu yatwawe n'abantu bambaye imyenda ya polisi byonyine birahesha isura mbi ya polisi polisi igomba gukora ku buryo n'impamvu mu nyandiko nasohoye uyu munsi mvuga nti ntabwo ari byiza ku isura y'igihugu cyacu niba umuntu yibye umuntu yambaye imyenda ya polisi polisi ikavuga ati wenda umuntu wenda ashobora kuba ari umuntu wayitwibye polisi kugira ngo yikureho icyo cyasha nigaragaze abo bantu bayibye imyenda inagaragaze ko aribo bagiye kwiba Anselme muri gare aho leta yatangaje ko Paul Rusesabagina ashobora gufungurwa vuba tudatinze iyi nkuru turayibaza Themistocle Mutijima umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika mu Rwanda Itangazo rya Ministeri y'Ubutabera rikubiyemo iki cyemezo rivuga ko Bwana Rusesabagina arekuwe hamwe n'abandi bantu 19 baregwaga mu rubanza rumwe barimo na Nsabimana Calixte wamenyekanye ku izina rya Sankara. Icyemezo kirekura Rusesabagina na bagenzi be kivuga ko imbabazi bahawe zidahanagura ibyaha bahamijwe nk'uko amategeko y'u Rwanda biteganya. Kuwahawe imbabazi iyo yongeye gukora icyaha nk'icyo yari yahamijwe, imbabazi zivanwa hakajya kurangiriza igihano cyari gisigaye muri gereza hagendewe ku biteganywa mu iteka rya Perezida rimuha imbabazi. Bikaba byitezwe ko kare mu gitondo cy'uyu wa gatandatu aribwo Bwana Rusesabagina wamenyekanye cyane kubera filimi Hotel Rwanda igaruka ku ruhare rwe mu kurokora Abatutsi mu gihe cya Jenoside aza gusohoka muri gereza. Ijwi rya Amerika yabashije kubona kopi y'ibaruwa Rusesabagina yanditse asaba imbabazi Perezida Kagame. Muri iyo baruwa aragaragazamo kwicuza ku isano iyo ari yo yose yaba yarabaye hagati y'imirimo ye ya politiki mu ihuriro MRCD n'ibikorwa by'urugomo byakozwe n'umutwe waryo witwara gisirikare. Aho kandi aranicuzamo ko atabashije gukurikirana neza ko abanyamuryango b'iryo huriro bubahiriza byuzuye amahame yo kudakoresha urugomo we yemera byuzuye kandi byimbitse. Ikindi kiri muri iyo baruwa nuko Rusesabagina navugamo ko narekurwa azahita ava mu bikorwa bya politiki iminsi ye y'ubuzima akazayimara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika atuje yitekerezaho. Ni baruwa bivugwa ko Rusesabagina yiteguriye ubwe abifashijwemo n'abunganizi be mu by'amategeko bo muri Amerika no mu Rwanda. Bwana Rusesabagina umwe mu bakomeye banenga Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yamenyekanye cyane nyuma y'aho uruganda rwa filimi rwo muri Amerika Hollywood rukoze filimi ku muhate wo kurokora Abahutu n'Abatutsi barenga 1000 muri Jenoside yo mu 1994. Mu mpera z'ukwezi kwa munani kw'2020 nibwo yeretswe itangazamakuru i Kigali mu Rwanda aho ubutegetsi bwatangaje ko yahageze nyuma yo gufatira indege i Dubai ikamugeza i Kigali yibeshya ko ageze i Bujumbura mu Burundi aho yerekezaga.
ni imvugo itaravuzweho rumwe aho u Rwanda rwashinjwe kumushimuta. Mu mpera z'ukwa kabiri kw'2021 uwari minisitiri w'ubutabera w'u Rwanda Johnson Businge yemereye televiziyo Al Jazeera ko u Rwanda ari rwo rwishyuye indege yazanye Rusesabagina i Kigali. Muri uwo mwaka w'2021 Bwana Rusesabagina yakatiwe gufungwa imyaka 25 ahamijwe ibyaha by'iterabwoba kubwo uruhare rwe mu kuyobora impuzamashyaka MRCD yari ishamikiyeho umutwe w'inyeshyamba FLN washinjwaga n'u Rwanda kugaba ibitero byaguyemo abaturage b'abasivili mu majyepfo no mu burengerazuba bw'igihugu. Rusesabagina ibyo byaha yarabihakanye ndetse mu 2022 Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika yatangaje ko afunzwe binyuranyije n'amategeko. Abategetsi bagize uruhare mu biganiro biganishije ku irekurwa rye babwiye ikinyamakuru Semafor ko intambwe yagezweho mu biganiro igihe Amerika yashakaga kumenya impungenge z'umutekano n'ibibazo by'iterabwoba u Rwanda rwagaragazaga kuri uru rubanza. Mu myizo ya mbere yifatwa n'ifungwa ritavuzweho rumwe rya Paul Rusesabagina, ibihugu bikomeye birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango umwe bw'Uburayi byararyamaganye ndetse bisaba ko yarekurwa bwangu. Nyamara igisubizo cya Leta y'u Rwanda na Perezida Paul Kagame ubwe kuri ayo majwi cyakomeje kuba ko ubutabera bw'u Rwanda bwigenga, bityo birimo gukorwa n'ibyo bihugu ari ukwivanga mu mikorere yabwo. Ndetse Perezida Kagame ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru mu ntangiriro za 2020 yavuze ko abasabira Rusesabagina gufungurwa bashobora kuba batazi uburemere bw'ibyabaye cyangwa se bakababyirengagiza nkana. Icyakora muri ibi bihe bya vuba byagaragaye ko Leta y'u Rwanda yatangiye koroshya imvugo kuri iyi ngingo. Mu kiganiro yaherukaga kugirana n'ikinyamakuru Semafor, Perezida Kagame yari yaciye amarenga kuri iri rekurwa rya Rusesabagina. We are not people who want to get stuck in one place and not make any movement. Ntabwo turi abantu bashaka guhera ahantu hamwe tudatera imbere ku mpamvu iyo ari yo yose. Nk'uko mubizi no mu mateka yacu, igihe twashaka gukomeza tujya imbere nk'uko twigeze kubivuga, twageze n'aho tubabarira ibitababarirwa. Ukuri ni uko abantu bagize uruhare muri Jenoside n'ibindi n'ibindi baje kwisanga benshi muri bo bidegembya. Ntabwo duheranwa n'amateka yacu. Hari ibiganiro, hari ukureba inzira zose zishoboka zo gukemura icyo kibazo hatabayeho kwirengagiza uburemere bw'ibyaha yahamijwe. Ndatekereza ko hagomba kuboneka uburyo bwo kubitunganya. Icyo gihe ubutumwa bugufi bwa Twitter umuryango we wagejeje ku ijwi rya Amerika ryari rusabye gusobanuraho ibyo gukemura icyo kibazo bigeze bugira buti: umuryango wacu wiruhukije wumvise iyo nkuru nziza kandi dukomeje kugira icyizere cy'uko umwanzuro uganirwaho uzagerwaho mu bihe bya vuba. Nubwo amakuru arambuye y'iyi dosiye atarajya hanze yose, ariko bamwe mu basesenguzi bemeza ko ibihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Katari byagize uruhare runini mu gufasha ko Rusesabagina arekurwa. Abo barimo n'umunyamakuru Steve Clemons w'ikinyamakuru Semafor uvuga ko hari isoko z'imbere mu butegetsi bwa Perezida Biden zafunguye umuyoboro w'ibiganiro uturutse muri Perezidansi ya Amerika White House, watumye hahindurwa umuvuno hagatangizwa inzira y'ibiganiro kuruta inzira zindi umuhate wa Amerika muri iyi dosiye werekezwagamo. Ni mu gihe umuyobozi w'ikirenga wa Katari we yafashije mu buhuza bw'ibiganiro by'irekurwa ku mpamvu z'ubutabazi. Ibi bihugu byombi byageze ku mwanzuro uhuriweho w'ingenzi wafunguye umuryango w'ubwumvikane bwo kwemera ku Rwanda rutazavanaho ibihano byakatiwe Rusesabagina n'abagenzi be. Umutegetsi mukuru muri guverinoma y'u Rwanda yabwiye ikinyamakuru Semafor ko ubucuti bwa hafi Perezida Kagame afitanye n'umuyobozi w'ikirenga wa Katari Emiri Tamim bin Hamad Al Thani bwagize uruhare rw'ingenzi muri iki gikorwa cyo kimwe n'imvugo yubaka yaturutse mu biro bya Perezida wa Amerika bishaka kuvugurura ibijyanye n'umubano w'icyo gihugu n'u Rwanda. Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda.